Ibihe byiza kuri uwo muntu wakoze subscribe kuri Gasuku Media TV. Uyu ni wa muhungu w'Abanyarwanda Jesquizo wa mipanga icyogere mu nkuba, umwami w'abagore. Banyarwanda, Banyarwanda kazi murabizi neza ko iyo mumaze kureba uyu mutwe wa Jesquizo wa mipanga cyangwa se mukareba rino sunzu, muhita mumenya neza ko abazaniye amakuru ndetse ya makuru muba mutasanga ahandi. So kuri uyu munsi ngira ngo wenda murimo murabibona iruhande rwanjye ahangaha, murahabona umugabo. Uyu mugabo bamwita Emmanuel Hakizimana, akaba atuye mu gihugu cya Polonye ahantu bita Warszak. So hejuru yanjye naho murahabona umudamu. Uyu mudamu bamwita Louise Wacu. Amakuru mfite nuko atuye mu gihugu cya Canada. So uyu mudamu Louise Wacu ndetse na Hakizimana Emmanuel ni abantu b'inshuti za hafi, ku buryo banakorana imigambi yose baba bafite mibisha ku Rwanda. Ati kuki? Aba bantu amakuru mfite nuko kenshi na kenshi bashobora kuba banamara amasaha 5 barimo baravugana. Uwitwa Hakizimana Emmanuel ndetse na Uwacu Louise bigeze kuba bagirana gahunda za gahunda nyine gahunda z'abakuru. Ubwo sinzi ukuntu mbangerageje kubigoragoza kugira ngo byumvikane na wa muntu uvuga ngo Jesquizo akunda gukoresha imvugo zikakaye ngo akanatukana, mbagira ngo wenda nawe abashe kuba iki kiganiro yacyumva kigoragoje. Ariko ubutaha ntago nzabigerageza kubigoragoza bitewe nuko aba bantu ni abagome, ndagira ngo mbere ku bugome bwabo. So uyu mugabo Hakizimana Emmanuel niwe wari shebuja wa cyuma Hasani Diedone. Proofs zose ndazifite. Ndetse uyu mugabo ibyo cyuma yagiye akora byose consequence yabonye ni ukubera uyu mugabo uhoraga amushuka buri munsi, amubwira uti wowe nuramo gukomye gutya ugakoma gutya ukagumura abaturage birete bigufasha kuba wabona impapuro zikujyana hehe, zikujyana hanze noneho kugira ngo ujye ubasha gukoma neza. Transactions z'amafaranga cyuma yagiye abona n'ubu ngo buramutse ugiye ukabaza Anyesi Nkusi ukamubaza uti amafaranga wagiye wakira ngo yo kujya kureba cyuma n'ibiki byose, n'uyu mugabo wabaga wakoze za fundraising kugira ngo we agire yasagura agire nayo agenere ubucyuma Hasani. Reka nze mbibereke, beretse mbibereke. Ndakeka murimo murabona amagambo y'uyu mugabo agenda yandika ku mbuga nkoranyambaga. Ubwo sindababwira ibyo yirirwa avuga bya double genocide, yirirwa avuga buri munsi ko ngo genocide yakorewe abahutu nayo igomba gutangira kwibukwa, yirirwa avuga buri munsi ko abatutsi bagomba nabo kuzahabwa isomo ry'ubuzima ngo kugihe bamaze iminsi batoteza abahutu. Ibyo ni ibintu byose agenda yandika buri munsi, ni ibintu agenda avuga, ni ibintu agenda ashishikariza abo bazungu birirwana nabo mu gihugu cya Polonye ndetse n'abandi banyarwanda n'abanyeshuri biga mu gihugu cya Polonye, bamwe na bamwe yamaze kubanduza iyo cengeza amatwara y'impi. So reka wenda mbe ndetse Emmanuel Hakizimana nge kuri uyu mugore nawe. Uyu mugore ngo ni Uwacu Louise, numwe nabo mu bantu bemeza double genocide, numwe mu bantu bafitiye urwango Rwanda ku buryo buhanitse. Uwacu Louise numwe mu bantu bashobora kuba banga ikintu bita umututsi aho ava akagera, bitewe n'amagambo ubwe we agenda yivugira agenda nerekana ku mbuga nkoranyambaga. Si ubwa mbere yaba bivuze, si bigiye kuba n'ubwa nyuma abivuze. So icyo nababwira cyangwa se wenda impamvu mba niyemeje guhita mvuga ati nkore ino video ni ukugira ngo abantu bamenye bano bantu babirinde babagendere kure, ndetse biramutse binabaye ngombwa kumukorana bushake yabona ibintu bahora bandika buri munsi babeshya akabakumira. Kubakumira ni gute rero? Ni ukuza ukerekana ububurozi birirwa barogesha abantu ku mbuga nkoranyambaga babatoxika. Ibaze nk'uyu nguyu wagiye akorana n'abantu bamwe na bamwe mu gihugu cy'u Rwanda
akabita abanyamakuru atari n'abanyamakuru dore kuko nk'uwo cyuma bakora bari basanzwe bakorana yari umublog usanzwe wa YouTube wakaza kuza kumwita umunyamakuru mu gutabaza ko yagiye akoresha ijambo ngo n'umunyamakuru ariko uramutse ugiye ugashaka mu banyamakuru bazwi neza n'igihugu kandi bafite impamyabushobozi ndetse n'impamyabumenyi cyuma ufite gusanga atari mu ngo cyuma ariko ngira ngo munamo magenda mubona ibyo yagenda yandika nabashyire muri screen zanyu kugira ngo atazagira umuntu uzakavuga ngo jiswe izo amepango na uradupfunyikira ikibiribiri ngo se ngo proof ziri hehe kugira ngo mwemere neza ibyo uyu mugabo ndetse munabona ubugoma afite avuga ko ngo umuntu bita Kizito Kizito Mihigo ngo yishwe n'abatutsi bene wabo ngo bagashaka kubigereka kuri nde bagashaka kubigereka yera byanditse ndaza kuza kubiberekana byo ngo bagashaka kuza kubigereka kuri nde ngo kuza kubigereka ngo kubaho tubari bafunganye nawe muri gereza nibaza banyarwanda banyarwanda kazi muri abantu bakurikiranye urupfu rwa Kizito Mihigo haraho mwigeze mwumva ngo Kizito Mihigo hari umuntu wamwiciye muri gereza mubo bari bafunganye simbizi neza wenda ubwonko bw'aba bantu ndetse nibyo bavuga iby'ahantu ahantu bashobora kuba babikura kuko uretse no kuba gusa ari urwango bafitiye urwanda hari akandi kamunani ubundi umunyarwanda yavuze neza ngo na kamunani baba barushaka uru rwanda sinzi ukuntu umuntu ashobora kubyuka mu gitondo agakoresha umusarane yamara kuva mu musarane agahita agaragaza urwango afitiye urwanda Nshobora kuba mbivuga gutya abantu bakavuga ngo ndashyomoka ariko ndamaze njyewe iyo ndeba umuntu wanga Rwanda cyangwa se umuntu uvuga nabi umukuru w'igihugu cy'u Rwanda akenshi na kenshi ndavuga nti tizeni jo idiot kubera ko niba njyewe wenda sinagiye mbona amahirwe yo kubona abaperezida benshi cyane ku isi babayeho ariko niba muri bake nabashe kumva amateka yabo ndetse none nabona bashe kuba na kwibonera n'amaso yanjye nyakubwa perezida wa Repubulika abo bose babona imikorere bakanamuha ibihembo byinshi cyane agenda afata suko ari ibicucu nk'ibi bigorye ahubwo bamubonyemo ubunararibonye ndetse no gushoboza buriya twe twagiye tuba mu bihugu byo hanze nitwe wenda twakubwira ibyiza bya nyakubwa perezida wa Repubulika ahantu hose ugeze ukavuga ati ndi umunyarwanda oh you from Rwanda Rwanda ya atse mu Rwanda bimeze bite ni sawa habibi ntaga kubwira ngo ese mu Rwanda hari umutekano barabizi neza umutekano uruhari rwose ntago yongera kubaza ngo se mu Rwanda hari umutekano ko twumva gutya na gutya ariko sa nkuvuga ngo ndi from Congo ahita kubaza ngo you refugee kubera iki umuntu ngo you refugee kwa kubazi ko hahora ibibazo buri munsi bibazo mu Rwanda yatanye kubaza ngo gorilla akakubaza ubugi bukoko buhari ankunda kofi yaho ibivuze si ukubeshya abe namba cyakora ikindi kintu ashobora kuba yakubaza ni kimwe akubaza ko igihugu ari gito koko nkuko babivuga yego koko noze tuzavuge ngo ikindi kandi atari kinini superficies zirazwi ibyo ni by'abantu bo hanze bakubaza abazungu cyangwa se bakakubaza weather yaho ko ntibimeze ibintu nk'ibyo ngibyo kuko u Rwanda rwamaze kuba known kurenza n'ibyo bihugu ibyo ngibyo by'abaturanyi twebwe tuzi ndagira ngo wenda nongere mbibutse kano kantu ntaga ari akubwenge na kantu gusa nyine kari aho ngaho ariko burya kugira ngo igihugu nka za PSG inakumva nyinga igihugu nka zape mwihanga ibi bintu bazabifata bakabiri codinga we mwihangana equipe nka PSG
ekipe nka Arsenal kugira ngo zibande zikwambare hano kaboko uretse kuba waratanze amafaranga barabanza bakakora enquête kugira ngo batazicuza nyuma wenda barabeshya abantu ngo visit Rwanda kandi atari nyabagendwa bakora enquête uzabaze wenda nk'umuntu wa warakoze nk'izo deal azakubwira bakora enquête bakabanza gasura igihugu bakareba koko ni umutekano wari bakareba gutya na gutya eh ntago bipfa kwemerwa gutyo guze so uyu mugore ibintu yirirwa avuga ku mbuga nkoranyambaga rwose abantu bamwe na bamwe bajya bamutekereza ko wenda ashobora kuba atuzuye uretse n'urwango gusa wenda yabafitiye Rwanda ariko batekereza ko wenda ashobora kuba mu bwonko atuzuye bitewe n'amagambo yirirwa nawe avuga ku mbuga nkoranyambaga Louise wacu rwose we wamwita intera hamwe kuko mba mbona byo aharanira cyangwa se oya nako ntago umuntu yabimwambura kuko niyo pe ibintu yandika biteye ubwo so nagira ngo nibwirire Louise ndetse na Emmanuel Hakizimana mbabwira ko ino video nayikoze kugira ngo mbashe gusa kuba nabashyira hanze tazavuga ngo ntago mwebwe muzwi ngo muzajya bikora gutyo mwihishahishe no kubexpose n'ubyo ko kubexpose abantu bo bamenye babagendere kure niyo mpamvu ino video nyikoze nta nikindi eh nta rundi rwango nta n'ukugira gusa abantu bamenye babagendere kure ino video kandi iraza kuza kugera n'ahandi hose bijye binagira impact iri negative no mu mirimo mukore ya buri munsi ani bamara kubona ko wowe uri umuntu wanga igihugu cyakubyaye uhora wifuza intambara muri icyo gihugu uhora wumva ushaka gusa buri munsi guhunga abanyu umutekano w'icyo gihugu bakugendere kure bakwamagane bakwirinde niko bimeze ubu gahunda n'ukugira ngo mwese mukoranye ibyo muhora mukora buri munsi byo guhunga abanyu umutekano w'igihugu byo gushyira icengeza amatwara ribi mu banyarwanda mwangiza imitima y'abana b'abanyarwanda batuye hanze bafite gahunda yo kugaruka gusura urwababyaye bakareba imitungo ya base ni abanyina kubera ko bo atari abajenosideri kubera ko nta cyaha bakurikiranyweho mwebwe mukabumvisha ko baramutse bagiyeho bakwicwa bagira gute bamenye ko muri abantu babi ahubwo hari ibyo mwihisha inyuma y'imitungo yabo bashobora kuba baranasize icyaha ni gatozi icyo kintu nkunda kukivuga buri munsi hari benshi muri mwebwe bahoraga bavuga ngo iwabo barashimuswe turagenda tubereka iwabo tubereka ko n'imitungo yabo ihari abaturanye baratubwira ati ahubwo bagire batahe baze bibakira mu Rwanda mwebwe muraho muhugura mukora amasansibilizasiyo muvuga ko hari abantu bicwa muvuga ko hari abantu bagirirwa nabi muvuga ko hari abantu bagira gute so turagira ngo tubexpose babamenye babagendere kure muri abantu babi cyane muri abantu babi iyi ni Kasuku Media TV niwa muhungu w'abanyarwanda Jesus Christ wa mpanga icyogere mu nkuba umwami w'abagore